Seni ya çok ilginç yerlendirmeyi sanırım. Onun sonra bir kez edilsa. Bunlar çok etkilerinizde. Nintin cipriseki, Nintin cipriseki, Nintin cipriseki, Nintin cipriseki, murakoze cyane yavako n'insinzi burije yo kwishimira cyane atarange gusana abakinyi ndabona bishimye n'abayobozi n'usanga barishimye kuko bimwe cyane atatu kimwe n'uko babaze gutsinda akabiri tujemo neza nuko byabanje kutugora mukura n'ikipe ntari nzi neza atuje by'ikina ko yari yubatse mutoza musa mwiza kandi uzicyo gukora n'abakinyi beza batandukanye byatugiye mu cyo cya mbere kugira ngo tube twabasha gusoma umukino ariko nyuma yaho twafashe umwanya turawukurikirana neza Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.